Ni ikibazo kiri kugaragara cyane cyane mu modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange. Abashoferi bazo bavuga ko polisi ishinzwe umutekano wo mu muhanda iri kubahagarika, ikababwira ko izo modoka zifite imyenda mu bihe bya kera bagasabwa kwishyura, nyamara ayo makosa batayazi, dore ko hari n'abagaragaza ko batari bakabonye uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga cyangwa batarakora ako kazi muri icyo gihe basabwa kwishyura iyo myenda. Biragoye kunyumvisha ko ikosa ryo mu 2012 cyangwa 13 ariyo ukwiye kuriryozwa nk'umushoferi wasabye akazi mu 2019, haba hamazemo imyaka itatu, wamagarika ugatwara ibyangombwa byanjye, ejo nkaba nshobora no kubura umugati. Imodoka nk'izi dutwara zitwara abagenzi ijya muri kontorori inshuro ebyiri mu mwaka. Ushobora kujya muri kontorori tekinike ufite ideni rya polisi. Imodoka yanjye ubwo aheruka kuyifata bavuga ko irimo ideni y'amafaranga 75,000 mu by'ukuri ntazi ntanasobanukiwe. Bavuga ngo ni ideni rya 2013, 2015 na 2016. Hari igihe ugiye gutya bakaguhagarika ugasanga ufite ideni, agakwereka ideni ryo mu myaka nk'ingahe yatambutse. Nk'itanu yatambutse. Nigeze kugenda ngeze Mutara, bancekinze nsanga bafite banyereka ideni ryo mu 2017. Imodoka ntarigeze nyikandagiramo muri iyo myaka yatambutse. Ibyo batubwiye byari by'2020 byo muri 2015. 2015 imodoka yari itarasohoka. Mbibwira nyiri imodoka bigera ubwo mbabwira ati nimufashe abantu ntwaye mbatware mbageze iyo mbajyanye, nyiri imodoka zabyikurikiranire. Umushoferi bahamagarika bakamwandikira ngo arimo ideni rya 2013. 2013 iza gute muri 2022? Ugasanga polisi ifashe imodoka irayifunze. Imodoka nzinge ni imodoka eshatu, imwe iri muri 600,000. Iyo myenda kugira ngo upfe kumenya naho ituruka biraguye. Niba se imodoka ijya muri kontorori mu mashini bakakureba bakavuga ngo nta mwenda ifite, bakayiha kontorori yakora hashize nk'amezi abiri yagera muri za Muhanga ngo ufite ideni. Iryo deni riva he? Nkatwe dufite kampani nshyashya zavutse nyuma ya 2013, wajya kubona ukabona iyo modoka barayifashe. Ni ikibazo kituremereye kuba wishyuzwa amafaranga utazi, badashobora no kukwereka ukuntu ushobora kubabwira uti mumpe iyo kontrovansiyo nyirebe ngo bayiguhe, ni ugushyira mu mashini. Icyo twifuza cya mbere ni uko amande ateye gutyo, ubundi ntabwo tuyemera. Kuba tutayemera ni ukuvuga ko polisi ntabwo yakagombye kubitwishyuza, kuko ntabwo tuzi iyo bikomoka. Barakomeza bakatubwira ngo ni iby'icyo gihe, niba harabaye n'imikorere mibi uruhare rwabo bapolisi babo bakoze ibyo ngibyo, baramutse bibaye ngombwa ko bakoranye n'abashoferi bariho icyo gihe, uruhare rwabo ni uruhe? Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda Senior Superintendent Rere Rene avuga ko abashoferi bose bandikiwe kubera kurenga ku mategeko y'umuhanda kuva mu mwaka w'2013 kugera mu mwaka w'2019, bafite imyirondoro yabo n'ibinyabiziga bari batwaye ku buryo ntawe uzasigara atishyuye umwenda, dore ko abinangiye kwishyura aribo bake. Nta n'ikosa ryakagombye kwibagirana gutyo ridakosotse, cyangwa se amande umuntu yandikiwe ntayaryozwe. Ni muri urwo rwego rero turimo tubagaragariza yuko nubwo bwose uwo mushoferi yaba atari buhari, ndetse yewe n'ikinyabiziga kikaba cyarahinduye nyiracyo, kuko byose birashoboka. Umuntu ashobora kuba yarafite ikinyabiziga akakigurisha, icyo gihe ntabimenyeshwe. Ni inshingano z'umuguzi cyangwa se ugiye kugura icyo kinyabiziga uko checkinga muri mu kigo cy'imisoro n'amahoro kugira ngo akore imitation, kubanza kureba yuko hari n'ahandi hantu hashobora kuba hari amadeni icyo kinyabiziga cyari kirimo kugira ngo abone kukigura. Mu mwaka w'2017 nibwo polisi y'u Rwanda yatangiye gukoresha ikoranabuhanga mu kwandikira abarenze ku mategeko y'umuhanda, ndetse aba yari ifitiye ibyangombwa kubera ayo makosa mbere y'uwo mwaka barabisubizwa. Ku kibazo cy'abavuga ko ibinyabiziga byabo bitari byagasohotse, uyu muvugizi wa polisi agaragaza ko hari abagiye babigurisha bagenzi babo birimo imyenda, ababiguze ntibabigenzure, aya akaba ari amakosa yabo. Polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda rigaragaza ko kuva mu mwaka w'2013 kugera mu mwaka w'2019 abandikiwe amakosa yo kwica amategeko y'umuhanda bari 1,105,119, abishyuye ni 1,172,731, bingana na 96.3%. Abatarishyura uyu mwenda
2,632,682 bangana na 3.7% Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda, i Kigali.